Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ubwo igihe kigera ugasanga umuntu byanze neza neza byamucanze burundu, biterwa n'impamvu zitandukanye. Erega ibituriho ni byinshi. Hari ubwo ushobora guhura n'ibibazo cyangwa se n'ingorane bitewe n'ibi bya za karande n'ibindi bitandukanye, cyangwa se akaba ari nk'umuntu muzirana akavuga ati byanze bikunze kanaka azahumekane ntakiriho. Ibyo murabizi bibaho rwose, umuntu iyo yaguhigiye yagushatse arakubona. Hanyuma rero ni ibintu byoroheje cyane uburyo wakifasha, reka mbabwire ibanga muzajya mukoresha. Murabona kwa kundi umuntu aba agiye kuryama, ufata amazi ukayasuka nko mu gakombe cyangwa se mu kandi kantu gafite isuku ku buryo uza kuyanywa, noneho ukayaraza hanze. Ntabwo ari amazi yo mu nzu ukoresha mu gitondo, ahubwo ni amazi uraza hanze mu kantu gafite isuku. Noneho mu gitondo cya kare uzindutse, kwa kundi umuntu yihagarika za nkari za mu gitondo, ugashyiramo duke cyane niyo kaba gatonyanga muri ya mazi, ubundi ugasomaho. Shuti, muzambwira uko byagenze. Bya bindi abantu bavuga ngo barazimya inyenyeri yawe, bihishe inyuma y'ibiri kukubaho, uhure n'ingorane runaka, gerageza kuzimya inyenyeri yawe neza neza bikanga. Ibanga ryo kuraza ayo mazi hanze ntarare mu nzu ni uko nk'abantu bafite ibintu bakorerwaho nijoro, murabizi ahenshi cyangwa se abenshi nizo saha babikora nijoro, ugasanga abantu bababujije gusinzira, babujije amahoro, babateye gushwana mu muryango, ugasanga abana basuzugura ababyeyi, bya bindi biza utamenya ahantu bivuye. Hari igihe ubwira umwana nibyo akakunagana ijosi ariko nta kibazo afite, ari bya bindi bisanzwe by'abana. Ariko harimo n'abana basuzugura ababyeyi, bimwe biri ku rwego rwo hejuru, ubona ko bifite impamvu, cyangwa se mugatongana mu rugo ukabona ni ibisanzwe nyine nta zibana zidakomanya amahembe, ariko ukabona byo bifashe indi ntera. Iyo bimeze gutya rero hari igihe rimwe na rimwe usanga ni inyenyeri yawe yazimye, cyangwa se nk'uko umuntu akaba yakwitendekaho akakubuza amahoro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Iyo uraje amazi hanze rero ukagira nk'ibintu ukorerwa nijoro, baba ndibibeshya ngo barakumagira, ndakurahiye ntibikunda, baruhira ubusa. Amazi y'umugezi aya ngaya tuvoma rwose, wayavoma muri robine, wayavoma hehe, apfa kuba yitwa izina amazi. Hanyuma mu gitondo ugasomaho, ariko ukitandukanya n'icyo warayukorewe cyose, n'ibyo wakorewe mu majoro uzi nayo utazi, abuzi babigukoreye nabo utazi. Muzambwira inyenyeri yawe irongera ikamurika, ukongera ugakora bikaza nk'uko mbere byazaga, mbese ukongera nawe ukagira iterambere niyo utatera imbere ku buryo buri wese abibona. Icy'ingenzi ni uko wowe uhamanya n'umutima wawe ko wateye imbere, ko hari impinduka zabaye mu buzima. Ushobora kubikora rimwe, ushobora kubikora kabiri, ushobora kubikora gatatu, nta mubare runaka uhari. Ubundi njya nkunda kubabwira ngo nyiri ikigeragezo ni wowe ubuze imvune zacyo, ni wowe ubuze igihe kimazemo, ni wowe ubuze uburyo kirambiwe. Rero iminsi ni umuntu yiha bitewe n'ikintu ari kunyuramo cyangwa se igihe akinyuzemo. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, gora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.